Yesu ashimwe. Amen. Ni umwanya mwiza, ni umwanya w'ijambo ry'Imana tugezemo. Ijambo ry'Imana ni ngombwa nk'uko tubivuga kenshi. Naryo riba rikenewe. Ubwo rero Imana idufitiye icyo yaduhamagariye. Tuba twaje koko tuyishaka, ariko burya nayo haba hari icyo yaduhamagariye. Uyu mwanya rero ni umwanya ukomeye, ni umwanya wo kubahwa. Umwanya wo gutega amatwi tukumva icyo Imana itubwira, kubera ko ijambo ry'Imana ni indorerwamo. Ijambo ry'Imana ni indorerwamo, iry'uyu munsi naryo ni indorerwamo. Nutega amatwi neza uraza kugira nawe aho wibona. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi riraza kukwereka aho uhagaze. Reka tubanze dusenga Imana. Mwami Imana turagushimye, turagushimye uyu mwanya mwiza utugejejemo w'ijambo ryawe. Uyu ni umwanya twubaha, ni umwanya dukunda, kuko ni umwanya wo gutega amatwi kugira ngo twumve Mwami icyo utubwira. Ijambo ryawe turarikeneye kuko ni ibyo kurya by'ubugingo. Ijambo ryawe turarikeneye kuko ni ryo ritumurikira. Ijambo ryawe ni indorerwamo tureberamo tukabona uko duhagaze. Ijambo ryawe ni umuyoboro riduha kwikosora. Ijambo ryawe ni ryiza Mwami, turarikunda. Iryaka kanya rero ndasabye kugira ngo rifashe imitima yacu, buri wese agire icyo akuramo, buri wese agire icyo atoramo, yumve aho ahagaze. Kandi Mwami nitwumva ijambo ryawe tugire ibyo dukosora, kugira ngo rigire aho ridukura naho ridushyitsa. Urakoze rero Mana, ndinyize ngo Mwami ntaba ari njyewe, ntaba ari njye, ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Njyewe mbi igikoresho Mwami, njyewe nkuvugire wowe uvuge, kandi ubwoko bwawe bwumve. Kandi Mwami uyu munsi nitwumva ijwi ryawe, uturinde kwinangira imitima. Urakoze rero, ngaho bari wowe uvuga. Icyubahiro cyose tugihaye wowe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Dusoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, igice ni cya munani. Luka igice cya munani duhereye ku murongo wa kane tugeze ku murongo wa 15. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Haranditse utwa magambo ngo umugani w'umubibyi. Nuko abantu benshi bamusanga bavuye mu midugudu yose, bamaze guterana abacira umugani ati: umubibyi yasohoye imbuto akibibaza imwe zigwa mu nzira, barazikandagira, inyoni zo mu kirere zirazitoragura, izindi zigwa ku kara, zimaze kumera ziruma kuko zihabuze amazi, izindi zigwa mu mahwa, amahwa amerana nazo araziniga, izindi zigwa mu butaka bwiza ziramera zera imbuto imwe ijana indi ijana, bityo bityo. Amaze kuvuga ibyo avuga ijwi rirenga ati: ufite amatwi yumva niyumve. Nuko abigishwa be bamusobanuza uwo mugani, arababwira ati: mwebweho mwahawe kumenya ubwiru bw'ubwami bw'Imana, ariko abandi bo babibwirwa mu migani kugira ngo kureba babireba ariko be kubibona, no kumva babyumva ariko be kubisobanukirwa. Dore iby'uwo mugani ni ibi: imbuto ni ijambo ry'Imana. Iza mu nzira, abo ni abumva ijambo, hanyuma umwanzi akaza agakura ijambo mu mitima yabo kugira ngo batizera ngo bakizwe. Izaguye ku kara, abo ni bo bumva ijambo bakaryemera banezerewe, ariko ntibagire imizi. Bizera umwanya muto, maze ibibagerageza byabageraho bagasubira inyuma. Izaguye mu mahwa, ni bo bumva ijambo, maze bakigenda amaganya n'ubutunzi n'ibinezeza byo muri ubu bugingo bikabaniga, ntibere imbuto nziza. Izo mu butaka bwiza, abo ni bo bumva ijambo bakarifata neza mu mitima inyuzwe myiza, bakera imbuto kubwo kwihangana. Haleluya. Ngira ijambo ry'Imana tugiye kuganiraho mu minota mikeya. Niyo mpamvu nababwiye ko ijambo ry'uyu munsi rije ari indorerwamo,
yo kugira ngo buri wese arebe ikiciro ahagazemo. Mu by'ukuri iri jambo ushobora no kuba rusangurizi njya nkunda kubivuga, ijambo ry'Imana n'ibyo kurya niyo rigarutse riba rizanye izindi ntungamubiri. Riba rije kubera impamvu, ntabwo ijambo ry'Imana rimanukira ubusa, riza kubera impamvu, riba rifite intego, kandi intego y'ijambo ry'Imana byanze bikunze igerwaho. Imana idusobanurire. Uyu ni Yesu ari kuvugana n'abigishwa be. Umugani w'umubibyi ngo nuko abantu benshi bamusanga bavuye mu midugudu yose bamaze guteranira imbere ye maze abakira umugani ati umubibyi yasohoye imbuto. Ndibuka twajyaga tubira muri filime tukumva biratunejeje cyane. Yesu ari kubacira uyu mugani n'uburyo yasohoye imbuto n'uburyo yabibye izaguye mu nzira, izaguye gukara, izaguye mu mahwa, bigasobanuka neza. Ariko uyu munsi iri jambo riragarutse kugira ngo natwe dusobanukirwe icyo Imana idushakaho, kugira ngo turebe aho duhagaze. Nidusanga tudahagaze ahantu heza, biradusaba ko twimuka kugira ngo noneho duhagarare mu mwanya mwiza, mu mwanya Imana idushakamo. Ni iki ijambo ry'Imana riba rishaka? Riba rigira ngo rize rikwigishe, noneho nawe wisuzume urebe ibyo ijambo ry'Imana rivuze, ubigeranye n'imibereho ubayeho n'ubuzima bwawe, uvuge uti se ngewe mpagaze hehe. Ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana rirandeba, nawe rirakureba. Kuko hajya hakorwa amakosa ijambo ry'Imana ryavuga, ugasanga umuntu ashaka kuryerekeza ku bandi, undi nawe ashaka kuryikora akaryerekeza ku bandi, ariko burya ijambo ry'Imana twese riba ritureba. Ni iryawe ku giti cyawe, ni iryanjye ku giti cyanjye, kugira ngo buri wese yisuzume. Imana itugirire neza, cyane ko iri ngiri ryo rishobora kukwereka hari ahantu uhagaze wenda undi atariho ahagaze. Imana idufashe. Aravuga ati umubibyi yasohoye imbuto ajya kubiba, zimwe ngo zigwa mu nzira, zigwa mu nzira barazikandagira, inyoni zo mu kirere zirazitoragura. Icyo ni icyiciro cya mbere, imbuto zimwe zaguye mu nzira. None izindi ngo zigwa ku kara, zimaze kumera ziruma kuko zihabuze amazi. Ku kara ni nko ku rutare, zaguye ku rutare, hari ukuntu burya ku rutare nk'iyi imvura iguye ukuntu, kuko ku rutare ubwaho burya ntizambera, ariko hari ukuntu kubera wenda nko gutemba kuko imivune icyo hari ahantu hasigara akantu k'agataka, ariko hagasigara he hejuru y'urutare. Noneho zimwe zigwa ahantu ngo hameze hatyo ziramera, ariko ntizakura nyine ko zaguye gukara, ntaho zabonye zishorera imizi zihita zuma. Icyo ni icyiciro cya kabiri. Nani icyiciro cya gatatu, izindi ngo zaguye mu mahwa. Mu mahwa, mu mahwa ahantu hari amahwa y'inzitane, noneho ngo ziramera ariko zirakura ariko zikurira mu mahwa, amahwa araziniga. Numva amahwa azinize nazo kwera imbuto ntabwo byari kwemera kuko zazamutse nabi, nta mwanya zabonye wo kuzamukira, amahwa yazi gose. Icyo ni icyiciro cya gatatu. Hakaba hari icyiciro cya kane, izindi zaguye mu butaka bwiza. Izindi zaguye mu butaka bwiza, noneho zirakura zikura neza, zera n'imbuto nziza ngo imwe ijana indi ijana, bityo bityo. Urumva ni ibyiciro bine. Urumva wari umugani abakirimo. Noneho ngo amaze kuvuga ibyo, avuga ijwi rirenga ati ufite amatwi yumva niyumve. Abivuze mu migani, arangije avuga ijwi rirenga ati ufite amatwi yumva niyumve. Imana idufashe. Ngo nuko abigishwa be bamusobanuza iby'uwo mugani. Abigishwa be ibyo yabivuze muri rusange mu bantu benshi, kuko ngo abantu benshi bari bamugose. Ariko yavuga ati ufite ugutwi kumva niyumve, abafite amatwi yumva nimwumve. Ariko noneho abigishwa be baza kumusobanuza uwo mugani, urumva abandi bo ntabwo bamusobanuje. Bitabuze ko ufite ugutwi kumva yari yumvise, nubwo batasobanuye hari abari bumvise, hari n'abandi nyine batari bumvise. Ariko noneho abigishwa be bashaka kumusobanuza iby'uwo mugani
bihereriye. Ngarambira ati mwebweho mwawe kumenya ubwiru bw'ubwami bw'Imana, ariko abandi bo babibwirwa mu migani kugira ngo kureba barebe ariko be kubona no kumva babyumva ariko be gusobanukirwa. Mwebweho abwira abigishwa be, bamwe bagendanaga nawe, bamwe basize ibyabo, bamwe bemeye kumukurikira, bamwe bemeye kumukorera, aravuga ati mwebwe murahirwa kuko mufite amahirwe yo kumenya ubwiru bw'ubwami bw'Imana. Bene data, muri iki gihe dufite amahirwe yo kumva ijambo ry'Imana. Hari abadafite ayo mahirwe, ariko turahirwa kuko tukigira amahirwe yo gusoma ijambo ry'Imana. Nawe urahirwa kuko ugifite amahirwe yo kumva ijambo ry'Imana. Hari abadafite ayo mahirwe, hari ababishaka ntibabibone, hari ababirenganirizwa, ariko mwe murahirwa. Murahirwa kuko mwemeye kumva ijambo ry'Imana. Murahirwa kuko mushaka gusobanukirwa icyo Imana ivuga, mumenye ngo ni amahirwe akomeye. Imana itugirire neza. Ati murahirwa, arabasobanurira. Dore iby'uwo mugani ni ibi rero. Imbuto ni ijambo ry'Imana. Noneho ababwira yeruye. Imbuto ni ijambo ry'Imana. Izaguye mu nzira. Ati nabo bumva ijambo, hanyuma umwanzi akaza agakura ijambo mu mitima yabo kugira ngo batizera ngo bakizwe. Impamvu navuze ngo ijambo ry'uyu munsi rirakwereka ahantu uhagaze muri ibi byiciro uko ari bine, byanze bikunze niwisuzuma uramenya aho uhagaze. Hari abantu bumva ijambo ry'Imana barangiza bakamera nk'aho nta kintu bumvise. Murabizi, biterane biraba, bavuga butumwa baravuga, ijambo ry'Imana riravugwa ahantu hose, ariko hari abantu rimerera nk'aho nta kintu ribabwiye, nta kuritekerezaho, nta kwanga se bibishatse kuvuga iki, nta kwisuzuma, nta kumva ko ari ubwiwe. Oya, arabyumva nk'uko yumva ibindi, nk'uko yumva andi makuru, arasoma nk'uko asoma ikindi gitabo, nuko nguko bameze. Abo ngabo ngo ni nka zimwe zigwa mu nzira nyine, imbuto ziguye mu nzira. Hari umuntu umwe wajyaga avuga ati yajyaga akunda gusetsa cyane, yasuhuza nk'umuntu agahita amubwira ngo umwanzi upanga agahinga muri kaburimbo. Yakundaga gusetsa nyine agasuhuza nk'umuntu nyine amwishimiye ari kumuramuza mu gihe ari kumuhobera, akavuga ati rwose Imana iwe umukiza ndagukunda, akongera akajya akavuga ngo umwanzi upanga aragahinga muri kaburimbo. Nuko ubwo nyine gukumva ni ibintu bishekeje bisobanura nyine guhinga muri kaburimbo, ni izo nyine ziguye mu nzira ntabwo zamera. Ubwo rero hari abantu mu by'ukuri nona bitekerezaho, ntabwo ari ngombwa guca imanza, cyangwa se navuze ko akenshi ijambo ry'Imana iyo rivuze benshi usanga bashaka kurihirikira ku bandi ntarizane. Uyu munsi turibanda kuri twebwe, ariko nanone mu buryo bwo gusobanura urasanga ko abenshi muri iyi si dutuye ijambo ry'Imana batariho agaciro, kuko ubutumwa buravugwa ariko abantu ntabwo bashaka gukizwa, abantu ntabwo bashaka guhinduka. Kandi mu ijambo ry'Imana bararyumva, byanze bikunze hari aho bahuriye naryo, hari ahantu byanze bikunze ijambo ry'Imana umuntu ahura naryo, uko byamera kose ahura naryo, ariko ugasanga ntacyo bimubwiye, ntashaka kubyumva. Ni ukuvuga ngo iryo jambo ry'Imana riba ribaye nk'iriguye mu nzira. Imana itugirire neza. Noneho izindi ngo zaguye ku kara, ngo abo nibo bumva ijambo bakaryemera banezerewe, ariko ntihagire imizi, bizera umwanya muto maze ibibagerageza byabageraho bagasubira inyuma. Iki ni ikibazo gikomeye cyane. Aba ngaba rero b'igice cya kabiri bo ijambo ry'Imana bararyumva ngo rikanabanezeza, ugasanga ijambo ry'Imana rirabashimishije, abavugabutumwa barabanejeje, yewe bafite n'abo bakunda rwose kumva,
ijambo ry'Imana bararikunda ariko bakarikunda muri cyagiye bari kuryumva kumva nibyo akumva n'ukuri akumva arishimye akagira umunezero munezero mu biterane munezero mu rusengero munezero ku ijambo ry'Imana umunezero akaba yanarisoma kumva aranezerewe mbese akumva riramushimishije ariko muri we ntagira imbaraga zo kurishyira mu bikorwa ntakora ibyo rivuga kubera ko ubuzima tubayemo nibwo ahagacikura muganza noneho ibibazo byaza akaba ari iby'agaciro ibigeragezo byaza akaba ari byo ahagaciro none akareba ku bibazo aho kureba ku ijambo ry'Imana akareba ku ngorana ahuye nazo aho kureba ku ijambo ry'Imana uwo ni wa wundi uhita yicira inzira noneho bya bindi by'ijambo ry'Imana akabivamo zaguye ku kara zaguye ahantu no kuvuga ngo ku kara nkuko nawe urebye n'ahantu h'urutare ariko hejuru haba hari agataka gake ariko hasi ari urutare ako gataka ntumaze uburyo kagiye hejuru y'urutare ukuntu ni imivu wenda yatembye ni agataka noneho imbuto zigwamo zikamera ziramera kuko ku rutare ubwabyo ntabwo imbuto zamera ariko agataka ari hejuru y'urutare imbuto ziramera ariko nizimera ntabwo ziri burenge nta hantu ziri bugere kuko nta hantu ziri bushorere imizi noneho rero abo bantu nabo koko ijambo ry'Imana rirabanezeza rirabanezeza ariko ntibemere ko imbaraga z'ijambo ry'Imana zikorera muri bo bararyemeye ariko ntibemere ubushobozi bwaryo ni nayo mpamvu ngo ibibazo iyo bihishe bo bajya kwishakira ibisubizo ntabwo bakura ibisubizo mu ijambo ry'Imana ntabwo bahagarara mu kwizera ngo bahamanye n'ijambo ry'Imana ko Imana ishobora byose ko Imana yabatabara ko Imana yabarengera ngo bagume muri uwo murongo bakomeze bihangane oya arabivamo ajye gushaka imibereho ikibazo gikomeye icyo ni icyiciro cya kabiri ijambo ry'Imana ararizi yarikunze yari yakiriye yishimye ariko ikibazo kiraje aciye ku ruhande Imana itugirire neza ibishuko biraje aragiye ibigeragezo birabaye arakwibye nta ubutunza abonye ahantu arakwibye kubera ko ntago afite gushora imizi mu ijambo ry'Imana ngo ahagarare mu byizerwa ahagarare mu kwizera ahamanye n'ijambo ry'Imana ko agomba kwirinda icyaha agomba kwirinda kwicira inzira agomba kwirinda kwishakashakira arakora ibyo umutima w'umubwiye binyuranye n'ijambo ry'Imana aho ni icyiciro cya kabiri icyiciro cya gatatu rero ngo izaguye mu mahwa izaguye mu mahwa nubwo ari mu mahwa ariko ahantu ayo mahwa ari bya byose hari ubutaka ni amahwa menshi ariko hakaba n'ubutaka munsi yayo mahwa ziguye rero mu mahwa izo ngo ziramera reka bisome izaguye mu mahwa niba wumva ijambo maze bakigenda amaganya n'ubutunzi n'iminezeza byo muri ubu bugingo bikabaniga ntibere imbuto nziza zari zameze ijambo ry'Imana bari baryakiriye ijambo ry'Imana nabo bararikunze ariko noneho barivanze n'ubuzima nanone barivanze n'ubuzima ni ba bantu babaho mu buryo bwo kuganya nk'ubu Imana yamboye iki njyewe Imana iranyanga njyewe ntabwo meze nk'abandi ntabwo meze nka runaka ugahorana umujinya ugahorana ubugome mu mutima njyewe kuki byagenze bityo njyewe se kuki ntakize njyewe mbese ugahorana ikintu gituma uri umurakara ubuzima bwawe bwose ntiwishima nta muntu ukunda nta muntu wumva wagirira neza nta kwera imbuto na gato kubera ko ubayeho mu buzima gusa nk'aho bugushaririye
kubera ko hari ibintu bindi ku mpande bikubyiganiramo bikubuza kwera imbuto bikubuza kubohoka bikubuza ukumva utababarira barampemukiye ntabwo nzaba babarira ayo ni amahwa atuma utera imbuto ndarwaye urwayi kuki ntari muzima ukumva kurwara ntubyemeye ntubyihangane nyamara hari abarwayi barwaye n'indwara zidakira kandi bashima Imana kandi bahimbaza Imana kandi bakorera Imana kandi bera imbuto zikwiriye abihannye ariko wowe ugahora muri iyo ntiyo kuvuga ngo ndarwaye gusa byarakunize nta munezero nta rukundo nta ugahora uko Imana itugirire neza Imana idufashe cyangwa izaguye mu mahwe cyangwa ibinezeza cyangwa ukaba ijambo ry'Imana urizi ariko noneho aho kugira ngo ugende nk'uko ijambo ry'Imana rivuga aho kugira ngo uce mu nzira ifunganye nk'uko ijambo ry'Imana bivuga ijambo ry'Imana warizi ariko uhitiyemo no kugenda mu nzira ya gihogere uhisemo kugenda muri ambiance uhisemo kugendana n'ibigezweho uhisemo gukora iby'abandi bakora kandi ijambo ry'Imana urarizi ariko wari nigishije ibinezeza by'isi aho tuhasobanukirwe cyane ijambo ry'Imana urarizi nicyo risaba urarizi ariko wabivanze hari ibindi bikuvangi hari ibindi biri nize biribujije kwera imbuto muri wowe urarifite muri wowe ariko ntiwemeye kugenda mu nzira ifunganye ahubwo nawe ugiye mu nzira ya gihogere urarimize nta mbuto weze nuvuga ngo izaguye mu mahwa mu by'ukuri zabaye nk'izizamutse ariko zinanutse ukuntu erega murabizi namwe abenshi twarahinze cyangwa twagenze mu mirima ibyo turabizi ikintu kimeze mu mahwa kiba kinanutse ukuntu nta n'imbuto kigira nyine kubera ko amahwa yabineze ubwo rero hari ibintu biniga ijambo muri wowe nk'aho wakoze iby'ijambo rivuga nk'aho wakoze imbuto zikwiriye abihannye ahubwo noneho ugashaka kubera ubuzima wishakiye ibinezeza byo muri iyi si nawe ugashaka kubigendamo ugashaka kugenda nk'uko abandi bagenda ntiwere imbuto zikwiriye abihannye bene data Imana idusobanurire kugira ngo buri wese amenye icyiciro ahagazemo iyi ni indorerwamo ijambo ry'Imana ni indorerwamo ese ijambo ry'Imana ko ryumvise ndi mu kihe cyiciro muri ibyiciro uko ari bine icyiciro cya kane izaguye mu butaka bwiza ngaho niba bumva ijambo bakarifata neza mu mitima inyuzwe myiza bakemera kwera imbuto kubwo kwihangana aha ndahakunda cyane izaguye mu butaka bwiza naba bakijijwe bumva ijambo ry'Imana rikabafasha bumva ijambo ry'Imana bakagira ibyo bakosora bumva ijambo ry'Imana bakumva ko ribareba aho kuryerekeza ku bandi bumva ijambo ry'Imana bakumva hari icyo ribigishije bumva ijambo ry'Imana bakumva hari icyo bagomba gukora bumva ijambo ry'Imana bakariha agaciro bakariha imbaraga bumva ijambo ry'Imana bakaryizereramo bakizera icyo Imana yavuze ubu abo ngabo ngo bameze nk'imbuto zaguye mu butaka bwiza n'abantu bakira ijambo ry'Imana n'imitima inyuzwe bene data nagira ngo mbabwire ngo ijambo kunyurwa niryo rikenewe kuko ibindi byose byicwa no kutanyurwa kutanyurwa uko Imana yatugize kutanyurwa uko Imana yaturemye kutanyurwa n'imibereho Imana yadushyizemo kutanyurwa n'ubuzima tubayeho kutanyurwa bene data kutanyurwa ubutaka bwiza ngo na bafite imitima na bakira ijambo ry'Imana n'imitima inyuzwe
ushakuba ari ifubye ari kunyuzwe mwene data ushakuba umupfakazi ari kunyuzwe n'ubuzima urimo ushakuba uri umukene ari kunyuzwe ushakuba udafite akazi ari kunyuzwe n'ubuzima ubayemo ushakuba ukodesha ari kunyuzwe imana itugirire neza imana idufashe bantu bari mu byiciro bitandukanye ntabwo abantu bose bari mu byiciro bimwe ntabwo abantu bose bareshya ntabwo abantu bose bafite imibereho imeze kimwe ariko ijambo ry'imana icyo dusaba ni ukugira imitima inyuzwe ukagira umutima ushima imana hari imfubyi zishima imana hari imfubyi zikorera imana hari imfubyi zihanganye imana idufashe cyane hari abapfakazi bashima imana hari abapfakazi bakorera imana ku manywa na nijoro hari abapfakazi bafite ubuzima bunejeje imana abandi bari gusenya ingo ingo ziri gusenyuka kandi abapfakazi batuje bari gushima imana imana itugirire neza iyi jambo ry'imana ni indorerwamo buri wese afite ibyo anyuramo buri wese afite aho imana yamuteretse kandi burya ntuzareye ku bantu ngo uvuge ngo baguwe neza oya ntuzareye kwibanda nka ngo kibabayeho neza ntabwo bizi ntabwo uzi ibyo barwana nabyo ntabwo uzi ibyo bacamo buri wese afite aho imana yamuteretse buri wese afite umusaraba imana yamuhaye guheka ntukirwe rero abantu baranezerewe oya ntabwo ariko bimeze ntihazagire n'ukubeshya ngo abayeho neza oya twese turi ku rugamba buri wese afite ibyo arwana nabyo kandi unesha niwe uzahabwa ikamba ry'ubugingo imana itugirire neza ntugahore ureba ku bandi ngo babayeho neza ngo baradamaraye oya kuri iyi si nta midamara rihari ntayo buri wese afite urugamba arwana buri wese afite intambara arwana ubwo rero mwebwe mugenda muva mu byizerwa muva ngo bariya baradamaraye ngo impamvu ngo nuko ngo bameze neza oya buri wese afite urugamba rwe imana idufashe kandi imana itugirire neza gira umutima unyuzwe akira ijambo ry'imana n'umutima unyuzwe wera imbuto zikwiriye abihamye niko ijambo ry'imana rishaka benshi bari mu cyiciro kizaguye mu mahwa batajya bera imbuto kubera ibibakikije kubera ibyo bareba n'ibyo bavuga n'ibyo bakura hirya no hino bakareka kwera imbuto abandi bari mu cyiciro kizaguye gukara nakakira ijambo ry'imana yishimye rwose kandi abona ko ari ukuri ariko yagera hanze reka da ntakuri ntazamuke reka da hakabivamo nyine kubera ko ahuye n'ibibazo hakishakira inzira agakwepa umusaraba akareka kuwuheka akajya mu nzira ya gihogera akareka guca mu nzira ifunganye benshi naho bari imana idufashe abandi nabo badashaka kwakira ubutumwa bwiza ijambo ry'imana baryumva zaguye mu nzira abagenzi ngo barazikandagira inyoni ziratoragura ntashaka ko rwose ntashaka ko hari ikinjira mu mutima we ntashaka ko hari ikimuhindura ntashaka ko hari ikintu kimukura mu byo yibereyemo abo nabo ni benshi imana idufashe mwene data uri mu kihe cyiciro muri ibi ese ufite umutima unyuzwe wakira ijambo ry'imana umutima unyuzwe ukera imbuto kubwo kwihangana niba iri jambo kwihangana rijemo mbere data ni ukuvuga ngo buri wese aba afite ibyo agomba kwihanganira ntawagezeyo woya ngo bari kugenda mu mamodoka ngo bafite amazu yabo oya buri wese afite ibyo agomba kwihanganira ntabwo wenda bingana nta n'ubwo uzamenya iby'indi uzamenya ibyawe ariko buri wese afite ibyo agomba kwihanganira kugira ngo yere imbuto zikwiriye abihane imana itugirire neza ndashoje ibi ni ibyiciro bine by'abantu batuye isi
kubijyanye n'ubutumwa bwiza kubijyanye n'ijambo ry'Imana hari abantu badashaka kumva ubutumwa bwiza pe bariho hari n'abandi babwakira ariko wapi ntibikunde ntibikomeze hari n'abandi babaye ubuzima butera imbuto zikwiriye abihannye mahora mbarira gusa baca imanza bagira bate hari n'abandi bihangane reka mbabwire hari ibihumbi birindwi bitarapfuka mirabayari nukuri bariho bihanganye bariho bemeye guca mu nzira ifunganye bariho pe bariho abo ndabagira inama yo gukomeza umurongo bariho satani ntabaca intege satani ntabereke ko ngo nta muntu ukizwa ngo abantu bose babaye abapagane nta mvuga butumwa ukiriho ngo abantu bose iby'imana reka mbabwire barahari bari mu nzira ifunganye barahari bera imbuto kubwo kwihangana barahari bene data murahari kandi mukomeze iyo nzira murahari mukomeze mukorera imana ibagirire neza ntihagire ubaca intege kandi abameze nk'izaguye mu mahwa nabo bahinduka ibyo byose bituma utera imbuto ukabishyira ku ruhande ukajya mu murongo w'ubutaka bwiza ukera imbuto kubwo kwihangana ugashaka Yesu ukamushaka ukizera ijambo ry'Imana ukizera ko iby'Imana yavuze ari ukuri ukizera ko Imana itabara ukizera ko Imana ibabarira ukizera ko Imana ari urukundo ibyo ukabyizera mwene data n'ibibazo waba urimo byose ukavuga ati ntabwo ari uko bizahora kubategereza Imana ntabwo ari uko bizahora Imana itugirire neza ijambo ry'Imana rigomba kuba muri twe rikwiriye kuko riradufasha ntabwo ari uko bizahora kubategereza Imana kubashaka Imana si uko bizahora ni Imana ihindura amateka Imana itugirire neza bene data angira ngo wisuzumye wamenye aho uhagaze muri ibi byiciro uko ari bine Imana igufashe kugira icyo ukora Imana igufashe kugira umutima unyuzwe Imana igufashe kwakira ijambo ry'Imana no kuriha umwanya mu mutima wawe Imana igufashe kwera imbuto zikwiriye abihannye Imana ibaha umugisha tugiye gusenga Imana turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza rimanutse iyi ni indorerwamo tuba tugomba kwireberamo tukareba aho duhagaze Mana ibi ni ibyiciro bine byerekana abantu ko bakira ijambo ryawe icyampa buri wese agasobanukirwa icyiciro arimo kandi icyampa buri wese agahanira kuba mu butaka bwiza bwera imbuto Mana tujye kwakira ijambo ryawe uko riri no kuryemera Mana kugira ngo twere imbuto zikwiriye abihannye udushobora kugenda mu nzira ifunganye udushobora kugira imitima inyuzwe Mana udushobora kukunezeza Mana kubera ko ijambo ryawe ni ryo kuri kandi nitumenye ukuri kuri kuzatubatura uduhe mwami kubaturwa n'ijambo ryawe kugira ngo tubashe gukora ibishimwa nawe urakoze rero kubwo ijambo ryiza reka mwami umwuka wera risobanurire imitima ya benshi reka benshi bafate umwanzuro wo kunyurwa n'uko bari no kugira ngo Mana bene imbuto zikwiriye abihannye kugira ngo Yesu ubwo impande izavuga tuzayumve tuzagusanganire ku bicu urakoze rero ngaho umugisha bose bumva ijambo ryawe kandi icyubahiro gikomeze kubicyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen.